Tubahaye ikaze kuri Primo ICT Lectures, umuyoboro wa YouTube wizewe wasangaho amasomo y'ikoranabuhanga n'itumanaho. Nge muri kumva Oscar, ndi umwarimu w'ikoranabuhanga n'itumanaho mu mashuri yisumbuye. Ndasuhuza Abanyarwanda mwese aho muri hose ku isi, ariko cyane cyane abanyeshuri banjye nigishije ikoranabuhanga n'itumanaho. Ndashimira cyane umuntu wese wakoze subscribe kuri Primo ICT Lectures, ariko nawe utarayikora igihe niki. Kora subscribe ukande no kunzogera kugira ngo isomo ryose nkizeho ujye uribonera ku gihe. Amasomo nkiraho hano ni amasomo yizewe, mba nabanje gukorera ubushakashatsi nk'umwarimu w'ikoranabuhanga n'itumanaho. Muri iyi video tugiye kurebera hamwe ukuntu umuntu ashobora kubuza abantu kumuhamagara ariko atazimije telefone. Impamvu ni iyi ngiyi. Muri iyi minsi ya none hari igihe nk'umuntu aba ananiwe cyane, cyangwa se afite akazi kenshi, cyangwa se arwaye, adakeneye ko abantu bamuhamagara. Abenshi muri twebwe tuzimya amatelefone yacu, ariko bino bintu ntabwo ari byiza kubera impamvu ikurikira. Iyo wajimije telefone yawe, nawe nta muntu ububasha guhamagara mwako kanya. Muri iyi video rero ngiye kukwereka uburyo bwiza kandi bwizewe ushobora gukoresha ukabuza nomero zose kuguhamagara kandi telefone yawe idafunze, kandi igihe cyose bibaye ngombwa kuhamagara umuntu ukaba wamuhamagara. Akarusho kandi nuko abantu bose bazakubura bagafata umwanzuro wo kuba bakoherereza ubutumwa bugufi cyangwa se SMS, abo bantu bose izo SMS uzahita uzibona. Impamvu buno buryo ari bwiza nuko ushobora kubukoresha kuri telefone zose, yaba telefone nini cyangwa se telefone ntoya, izi ngizi abantu bita ngo ni za gatushi. Wowe icyo usabwa gusa ni ukubana nanjye kuva ino video itangiye kugeza irangiye kugira ngo hatagira ikigucika. Reka dutangire. Urabona ko telefone yanjye ijyamo simukadi ebyiri, wabibonye. Ubu ni ukuvuga ngo ngiye kubuza abantu kumpamagara kuri simukadi ya mbere ndetse no kuri simukadi ya kabiri. Uti bigenda gute rero? Ujya hahandi unyura n'ubundi ugiye guhamagara ukahakanda. Ukimara kuhakanda wandika akanyenyeri kabiri rimwe akanyenyeri rimwe karindwi gatanu, ubundi ugakanda hano ku rwego. Kuko tugiye kubanza kubuza abantu kumpamagara kuri simukadi ya mbere, ubwo ngiye guhamagara ino kode nkoresheje simukadi ya mbere. Ndayihamagara. Bambwiye amagambo yuko buno buryo butangiye, bananyeretse mu rurimi rw'Icyongereza yuko bino bintu byakunze. Ariko kugira ngo umenye neza yuko byakunze, reba hano hejuru. Hari nk'uko mubireba neza hariya hejuru, hari nomero iranga ya simukadi nahamagaje iyi kode, hakazaho na ka kamenyetso ko guhamagara, hakaba hariho n'akambi kareba hanze. Ubu ni ukuvuga ngo nta muntu wampamagara kuri simukadi ya mbere ngo bikunde, ariko njyewe namuhamagara. Kuko nashaka yuko hari umuntu n'umwe uri buze kumpamagara kuri simukadi zombi, ngiye kongera nsubizemo ya kode. Ni akanyenyeri kabiri rimwe akanyenyeri rimwe karindwi gatanu urwego.
Iyi kode nanone nkayihamagaza simukadi ya kabiri. Murabona yuko bambwiye yuko byakunze. Naho murabona yuko hano byagaragaye yuko si kuri simukadi ya kabiri, naho ibimenyetso biragaragaza yuko nta wampamagara ngo bikunde. Ubu buri muntu wese nge nashaka guhamagara namuhamagara nkuko nabibabwiye, ariko nta muntu wampamagara ngo ambone. Ikindi kandi umuntu wese wampa ubutumwa bugufi nahita mbubona, nabona ari umuntu w'ingenzi nkahita muhamagara. Kugira ngo tubikuremo rero bigenda gute. Tuvuge narindi mu kazi ariko ubu ndabonetse, ndashaka ko abantu bongera bakampamagara. Ndasubira hahandi nandikemo urwego 002 urwego mpamagare na simukadi ya mbere. Ibi bisobanuye ko ubu ngubu noneho umuntu yampamagara kuri simukadi ya mbere. Niba muri kwitegereza neza urabona ko ka kamenyetso kagaragaza ko simukadi ya mbere ifunze kavuyeho. Reka mfungure na simukadi ya kabiri. Ndakanda urwego nk'uko bisanzwe 0 nanone kabiri, nongere urwego mpamagare na simukadi ya kabiri. Murabona naho ko twatumenyetso twavuyemo. Ibi bisobanuye yuko noneho buri muntu wese wampamagara yahita mbona tukavugana. Ndabashimiye mwe mwabanye nanjye rero muri iyi video, ariko mbisabira abantu banjye gukora subscribe kuri Primo ICT Lectures. Ikindi kandi mugahererekanya zino video zanjye ku bantu benshi, kugira ngo iyi gahunda nihaye yo kwigisha abantu benshi ikoranabuhanga ibagereho mubigizemo uruhare. Kandi nawe urabibona ko aka kantu nguhaye ari akantu k'ubwenge. Subwo wakanze kuri subscribe nimba wari utarayikandaho. Ikindi kandi iyo ukoze subscribe ngusabira umugisha. Umugisha se wawugura iki? Rero ndibutsa abantu yuko ntanga ubufasha muri serivisi z'ikoranabuhanga ku buntu. Igihe cyose ukeneye ubufasha rwose mpamagara cyangwa unyandikire kuri nimero.